Aba ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Rweru wa karere ka Bugesera bavuga ko bahangayikishijwe no kuba batabona amazi meza ya wasake aho bavoma ibishanga n'ibiyaga bya Rweru na Gaharwa ngo kuko ayo mazi banayasangira n'amatungo aba yahashukiye naho abayagura ku isoko bo bakaba ninubira igiciro cyayo gihanitse ku bantu batabasha kujya kuyavoma aho mu biyaga ubu naha turacyavoma igishanga hepfiri ya ku cyaga cya Gaharwa abandi bakajya ku Rweru amazi ina ni ikibazo kandi naha hari amarobine ariko ntago tujya tubona amazi na rimwe icyo cyo ni ikibazo naha dufite ku buryo amazi yo byibura tubonye amazi yo kunywa naha habara aho gutura kabisa ko dufite imirambi myiza dufite iki ariko amazi yo umuntu udashoboye guteka amazi ntashobora kubona amazi yo kunywa yewe nayo gukoresha ngira ngo urabona hano hepfo haraho bagucuruza amazi y'ijana ijana ikiyaga bagikura hariya kukizana hano nijana icyo kiyaga ugishyize mu ntuza mu ibasi ugiye ko kugira ngo namaze ahubwo yobozemo nanone bagiye kongera koga nibizi bibi cyane naho twabuze amazi burundu si tuzi ko byagiye bimeze ko ikibazo cy'amazi ni ngora abahezi nk'ubu ngo amazi tuvoma yo ngo wumva ikiyaga ari ibona bagurisha hano mu isoko ni ukuvoma mu byigana n'inka nazo zirimo ziranywa amase amaganga mbega amazi dukoresha nuko ateye ikibazo cy'amazi naho ngagiteye inkeke kandi amarubina arahari imiyoboro irahari ariko ntigira amazi ntayahagira tubonye ikibazo tubonye amazi rwose mu bibazo dufite ndumva byaba bikemutse yego ntibyaba birangiye byose ariko byaba bikemutse ikibazo cy'amazi nicyo kingora abahizi none se abayobozi bari naho ntibakoresha amazi ntibabona amazi dukoresha gusa burutse ko bafite ubushobozi bakanyeruka n'ubu muto bwabo cyangwa se n'imodoka zabo bakajya nk'aho ngaho zakagasa kuyazana cyangwa se nazaga kunyuma y'ishyamba bakazana amazi meza ariko udafite ubushobozi nkage sinshobora kuyabona nk'ubu ngubu injerekani ya rubine ivuye hakurya y'ishyamba yigeze hano bati migura amafaranga 150 none singi batubwira byo kwirinda corona ngo dukora amazi meza n'isabune ntago nakubeshya nta amazi meza tugira dukaraba urumva ntayo iyo yatetse utanyujije mu kayunguruzo ntiwayanga kuko urayateka yamara kubira akazamura ibintu by'urubobi by'icyatsi kibisi byinshi cyane bikuzura mu isafuriya wayatetse ubwo ngubwo nano bigasaba iki bikagusaba kugira ngo nano yanyuze mu ki mu kayunguruzo wongere uyayungurure ikindi rero udashoboye ibyo rwose singiye ukubeshya ngo nkwirarireho nanjye nyamwiraho ngaho ntanayatetse kuko umwanya sinaza mfite inyota mpinguye ngo mbone umwanya wo guteka amazi naniwe mpita nyamwiraho ukomeza uko nguko ni ukubyigana n'inka zivo zinywa zinyamo amaganga n'ibirenge by'abantu ubwabyo bikandagira bivundura ibyo hasi bakomeza basaba ko nk'uko mu duce twa Nyamata n'utundi duce two mu kano karere ka Bugesera babona amazi meza byakabaye ariko bigenda no muri uyu murenge wa Rweru bo twebwe twifuza ko nka leta iramutse birebye neza bakuri abatangana nka Nyamata gako hehe hose babona amazi byibura leta igize icyo yibuka uyu murenge wa Rweru n'ahangaha kabisa natwe twaba twishimye twaba twisanzuye muri rusange ubuzima bwacu bwabaye bwiza kuko imihindukire yacu nuko twabona amazi cyane naho ibyo kurya byo bigenda biboneka n'ibishanga noneho baduhaye site tuzaduhingamo ibyo kurya bitandukanye ariko ikibazo cy'amazi cyo umuntu ashobora no kuza kwimukira inaha akanga kuhatura kubera amazi ariko leta idufashije tukabona amazi byadushimisha cyane natwe tukisanzura nk'abandi banyarwanda bafite amazi icyifuzo nuko batugerageza bagakora uko bashoboye leta ikatwibuka ikaduha amazi umuntu ntavunike n'amazi ingaruka z'ikiyaga haba harimo inzoka zikujya mu nda ukaba warwara izindi ndwara ziturutse muri ayo mazi mabi nk'ibindi bintu byinshi by'imyanda biba birimo nabyo twavuga nyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rweru Oscar Murwanashyaka atubwira ko mu gihe cya vuba amazi azaba bagezeho kandi nayo bafite bakajya bayakoresha babanje kuyasukura ingamba icyo ni ikibazo kiri rusange mu murenge wacu wa Rweru yego ikibazo cy'amazi kiri gukemurwa cyaha murongo n'urwa rw'akarere bashinze bishije kuko amazi ari mu nzira zo kutugeraho ni ikibazo kizwi n'akarere kacu ka Bugesera kandi abayobozi bacu bashyizemo imbaraga hari ahantu hatandukanye bateganya ko amazi ashobora guturuka bityo rero nabagira inama y'uko n'amazi baba bafite arabakoresha ibiyaga bayateka
azagira umwara amazi aho harayiyaga harayo muri mu bigega bisanzwe bararetse ndetse n'andi n'ipompo amazi nk'ayo ngayo bayakoresha ariko bakayateka cyangwa se bagashyiramo ya miti yagenewe bari kutwizeza ko umurenge ituye amazi azabatugezaho hari aho twafatiraga amazi bita Kanyumba urugomero rwari rwageze ubushobozi buke bwo kohereza amazi hose ariko bari bari kubikemura kugira ngo bari mu minsi mike amazi azaba yabonetse akomeza avuga ko bashonje bahishiwe mu gihe urugomero rwoherezaga amazi muri uno murenge wa Rweru rwari rwaragize ikibazo none kuri rukaba ruri gutunganywa aho bagiye kujya babona amazi Janvier Kamandi Semigabo PTN TV mu karere ka Bugesera uko mugabo bikubwiye niko bimeze koko ikibazo cy'amazi n'ingorabahizi nk'ubu ngo amazi tuvoma yo ngo wumva y'ikiyaga ari ibona bagurisha hano mu isoko n'ukuvoma mu byigana n'inka nazo zirimo ziranywa amase amaganga mbega amazi dukoresha nuko ateye ikibazo cy'amazi naho ngagiteye inkeke kandi amarubina arahari imiyoboro irahari ariko ntigira amazi ntayahagira tubonye ikibazo tubonye amazi rwose mu bibazo dufite ndumva byaba bikemutse yego ntibyaba birangiye byose ariko byaba bikemutse ikibazo cy'amazi nicyo kingora abahizi ibyo ngibyo rero nkanjye sinagusubiza ngo barabibaza cyangwa ubuyobozi burabizi ahubwo ni ukubyirengagiza ariko burabizi none se abayobozi bari nabo ntibakoresha amazi ntibabona amazi dukoresha gusa buretse ko bafite ubushobozi bakanyaruka n'ubu muto bwabo cyangwa se n'imodoka zabo bakajya nk'aho ngaho zakwagasa kuyazana cyangwa se na za gaku inyuma y'ishyamba bakazana amazi meza ariko udafite ubushobozi nkanjye sinshobora kuyabona nk'ubu ngubu injerekani ya robine ivuye hakurya y'ishyamba iyo ugeze hano batimigura amafaranga 400 na 500 urumva ikibazo cy'amazi ni ingorabahizi rwose icyifuzo ni uko batugerageza bagakora uko bashoboye leta ikatwibuka ikaduha amazi umuntu ntavunike n'amazi none singiye batubwira byo kwirinda korona ngo dukore amazi meza n'isabune ntago nakubeshya nta mazi meza tugira dukaraba urumva ntayo iyo uyatetse utayanyujije mu kayunguruzo ntiwayanywa kuko urayateka yamara kubira akazamura ibintu by'urubobi by'icyatsi kibisi byinshi cyane bikuzura mu isafuriya wayatetse ubwo ngubwo nanone bigasaba iki bikagusaba kugira ngo nanone yanyuzemo iki mu kayunguruzo wongere uyayungurure ikindi rero udashoboye ibyo rwose singiye gukubeshya ngo nkwirarireho nanjye nyanywiraho ngaho ntanayatetse kuko umwanya sinaza mfite inyota mpinguye ngo mbone umwanya wo guteka amazi naniwe mpita nyanywiraho uko ameze uko nguko ni ukubyigana n'inka zivo zinywa zinyamo amaganga n'ibirenge by'abantu ubwabyo bikandagira bivundura ibyo hasi ikibazo cy'amazi nk'uko ni mu mpeshyi amazi arabura ni ikibazo inaha cyane gikomeye usanga nk'injerekani y'amazi bayigura 200 amazi aturuka muzure epfo mu gishanga niho amazi aturuka bakayazana hano abaturage bakayagura amafaranga nta soko yaboneka hano nta mu itumba amazi ya robine araboneka nko mu mvura usanga robine yabonetse nk'ubu ngubu mu mpeshyi iboneka nka rimwe mu kwezi ubwo ibonetse rimwe mu kwezi nibwo abantu baba batomboye nyine bakajya kuvoma ubundi usanzwe amarobine se yarahagije yegeranyije n'ukuntu abaturage bacucike batuyeho amarobine mamutemo wabonaga yarahagije amarobine yo yarahari ikibazo n'amazi ayaturukamo aho yaturuka ariko amarobine arubatse yo yarahari nicyo cyifuzo ahantu amazi yaturuka kugira ngo abashe kugera muri ayo marobine nicyo kibazo habaye haboneka akageramo ayo mazi twajya tuyabona neza nta kibazo icyifuzo mbese ni uko baturebera ubushakashatsi